tugiye kubira ibyo byabatubanjirije reka twihimbaze ni mu gihe Imana ibahe impinduka zanyazo zanyazo sibikorwa atari akanwa atari ukuvuga akenshi ntabwo Imana igikunda gutangira hano ngo ihite inahasubiriza keretse nge wigeze guhura n'uwo mugisha rimwe Imana yambwiye uwo munsi nto ujye mu materani Ujye wigigikiye wase birebe kirere cyo Nabirebe miryango nabirebe akavukire Zaburi nshya Yesu nashimwe Ngwibi nibyo twigiye kubira Ngo reka tuyihimbaze Siza dukiye Wanyeye Uyu mugoroba nuwo gutarama kandi mbamenyeshe ko hari ibintu mugomba kuzikuramo Bibiremo ngo mwigisha agabana n'uwigishwa nimukadusunikira ibintu ntabwo twabahishana ku ijana ni senkani kuri senkani ibyo bintu muzabyirinde noneho bo bashaka ngo umuntu aririmbe abyine akoma amashyi yigishe atere haleluya niyikirize wicaye gusa mu VIP ibyo ntabwo mu nzu y'Imana bikora no amateraniro niyikize iteraniro nuko ngo ni ugutera aho ngaho nawe ugatera uriya gatera uriya kikirize na umva mu VIP 1 aha mu nzu y'Imana ntabwo bikunda hari itangaza bikora ari uko impano zose zirimo gukorana hariya mu kiyobozi bakazamura muri korari uyu mugoroba ni uwacu twese uyu mugoroba mumenye ko ari uw'impinduka kandi tariki y'iyo mpinduka nubwo mwabyise itariki uyu munsi birahura neza byahwaniyemo itariki iri ku ntego y'ikigisho cyanyu bihwanye n'uyu munsi neza ijana ku ijana mutere haleluya kandi ibintu ushaka kumenyesha umuntu utavuga ari iruhande rwawe umwimuke wigira hano ndaza gucunga uze gucunga uwo muntu niba atari umuntu urimo kuduteza mbutiyaje afite nk'undi mwuka akoresha mu mucunge kuko ni ugutarama wiyaranje utarame n'ubu utazi kuvuga ariko unyeganyege kuko Eric ntabwo wenda njye nakuruye amakuru yose nayafashe nsanga umunsi mwitiriye isabukuru yanyu birahwana n'uyu munsi neza ijana ku ijana ku buryo umuntu uri bwitware neza imbere y'Imana hari ikintu kiri buhinduke oya mu by'ukuri haleluya irahari hirya hariya haleluya iro oya muyizamure cyane dutarame Imana ku buryo nayo ivuga iti vrema iyi tariki matariki yo kubaho ku isi sinzayibagira ako kantu mugakora oya mwebwe mutaramira Imana ku buryo ivuga iti mu matariki ntazibagirwa n'uwiteka iyi tariki sinzayibagirwa ngo sinza ngo wishyigikiye we akiri ijambo wishyigikiye we wishyigikiye mama witeka we
kiyeta winda rwana na goria huwisi jichi aramu zinda buji jihanga wakore maralile si jichi ye wasa wuri yeshi mehu binda wiki yichi zofu Sous-titrage Société Radio-Canada.
Chiganza gutya, chiganza gutya. Zamura byombi. Zamura byombi. Gira gutya. Ah, zamura bibiri mama. Mama zamura bibiri. Zamura byombi. Ikiburyo n'iki bumoso. Uwishigikiye. Nabonye hara umenye hara abantu batarimo bamenye ibintu Imana irimo gukora kuko iyo bigeze nimugoroba cyangwa nijoro ibi biganza mufite abari imari hanze biba ntakazi ariko iyo bigeze mu nzu y'Imana cyane cyane nimugoroba cyane cyane ryari we bimeze bite bibiri raba ngo kumanika amaboko kwacu kwa ryari kwa ryari ngo bikubere nk'umubavu humura neza ndashaka ko Imana ireba ibiganza byawe nimugoroba muri iri joro ryo ry'impinduka aho bita karama ya muganza ubizunguriza imbere yo witeka Imana ibirebe imenye uzamura umubavu uri mu biganza byawe Imana imenye icyifuzo birimo ikiburyo n'icyumaso izamura icyubahiro cyayo mu rugo rwawe no ku bana bawe ku nzu yawe impinduka kuri uyu mugoroba turayitangaje ukizamura ibiganza ugihimbaza Uwiteka tera haleluya nkawe ariko byagera hano akavuga twiteka nge ningeramo ndazamura ikiganza gusa uhita undeba umenye ukomeze wagira uti Imana ikubwite ko numva umubavura ngo ko numva ibintu bihumura hepfo hariya ngo ko numva ibintu bihumura ikarama niki kibaye ikarama ko numva produit ko numva ibintu bihumura ikarama uyu mugoroba habaye iki mbamenyeshe ko atari mwe mwitwa karama gusa ndayifite yabicumbi ndayifite yabumbago mfite karama hantu nkakombye ariko karama ya muganza zamura ikiganza utere haleluya mwe mushaka ngo Imana ngo ibanze ivuge ngo rambi ngo aravuze ngo icyo kiganza cyawe kikizamuka Imana irakora hari n'igihe ugira ngo ni njye wakoresheje impano zikora ibitangaza n'ibikiza kumbi n'ibyo biganza byawe kuko umuti mwishiye wunyujije mu biganza ntabwo ukunda kubinyuza mu zindi ngingo mufite imiti myinshi iba mu biganza muzarambika ibiganza kuba ki warambitse ikiganza Imana igashyiramo umuti rambika Imana ishyiramo umuti muzarambika ibiki ni imari y'ibiganza Imana ishyiramo produit igashyiramo amavuta igashyiramo ubasha igashyiramo ubushobozi igashyiramo ibintu bikomeye gira gutya bazarambika ibiganza ku barwayi bagira gute bakire tera haleluya menya umugisha Imana yaguhaye muri izo ntoki n'ibyo biganza ko yavuze iti inzira yo gutabara kwanjye n'inza gutabara umuntu nzayinyuza ku biganza kumaguru bikora hakeye nakanwa harije bigusaba kubanza kwiyeza ukitunganya ngo ukiboneza kuko ibo ngo umuntu nakuri bishimwa mu bigaho ngo azaba abaye nk'iki none harije umuntu rero abakanwa batarakeza neza ariko ikiganza nicyo kintu yavuze ati mwebwe icyo muzerekezaho iki iki ariko biganza murabifite nge ndashaka guhesha ibiganza byawe umugisha bikazacaho byagaciye binyuze hehe
Nase nkora umudamu urimo gukinisha umwana wa mukinisha umwegeka mu gituza ariko warangiza nkayesha umugisha bino biganze rike hari giye uba wumva ngo nguri muratunga ntabwo Imana ivuga ko iravuga ngo uriya mugaba afite ukuboko kwiza ntabwo ivuga ngo afite inzu nziza ngo afite abana beza ngo afite amafana no nta hantu nigeze mbibona muri Bibiliya iyo ta muri he tera haleluya se nyine yewe iyo ta Imana iravuga ngo uriya muntu afite ukuboko kwiza ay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 
mateka y'iminsi twabaye uyu mugoroba uri mu mugoroba iryoshye reka dusome muri Esther bice 9 ku murongo wa 17 ko mwebwe teme yanyu iri ku murongo wa mbere ariko jyewe mfite 17 ndaza kuteraho kashi ariko impinduka yo yabaye tu page ni 478 cyangwa 79 ni ibice 9 nyine n'ubundi mwahageze su uko niko byabaye ku munsi wa 13 ukwezi kwa Dari kuwa 14 igira gute kwa 14 bigenda gute bawugira umunsi wo gusangiriraho nuwo kunezerwa mwakene neza ijambo ry'Imana je nakuruye amakuru uyu munsi numva ijuru diri bukora ibintu umuntu natarangara cyangwa mbaza ibintu byo kuba ngo na makuru ntabwo turimo nta makuru ni ibintu biri bubi reka mwumve noneho mu umurongo wa 22 mwari mwaravuze wa 13 kandi uremewe nawo ntiwari woroshye kuko wari umunsi w'ejo twashoje kubona mukora intego igahura n'umunsi wawo nyirizina ugakora Eric mugakora ikintu ushumba mukavuga muti ni ku munsi wa Dari ubwo abanzi ngo b'Abayuda bari bagambiriye ko bari burangiza Abayuda ngo hanyuma birahi nduka ngo hanyuma Abayuda bari babiganzura babisha babo hanyuma uwo munsi abari bo barya insinzi ku itariki ya 10 n'eshatu yari 13 kuri iyo tariki n'ejo twayishoje ngira amahirwe Imana inyongeza wa 14 ari wuyu uwo giye kutangaza ibintu bikomeye n'indirimbo nshya cumi na gatatu n'uw'impinduka ariko 14 ari wo turi huyu munsi tariki 14 z'ukwezi kwitwa Adari ariko kwa 12 mu Rwanda bahita bakora ikintu bita isabukuru yihariye itandukanye na 10 n'eshatu bayipangaho ibintu Yesu we mwami mwami ndagushimiye kuri ino tariki ya 14 z'ukwa 13 ndi Karama hejuru ya Muganza ukaba uyimpagaritseho isabukuru y'Abayuda ni isabukuru y'Abayuda umurongo wa 22 nimwumve nahageze murajya mumfasha kuko ngiye hano mba nda hantu ndimo kukururana n'intuza nita soma cyane musho wakangahe
Oyo uwo ni uwanyu ndawufite na. Uwo ni uwanyu se singufite. Witariki 16 ndawufite ku itariki ni ibice 9 n'umurongo wa mbere. None ngende ku murongo wa 22. Eric wansomye umurongo wa 22 ukawumfashe. Muri iyo minsi uyakomeza ntabwo ari umunsi umwe birafatamo n'ukwezi. Yego. Uretse kuba mama shika. Abategeka. Yego. Abakene. Hanyuma uwo munsi cyangwa se batanga itangazo k'uwo munsi uzaba munsi ngaruka mwaka ukaba ukwezi bagomba kunezererwa mo kandi akaba ari ukwezi kuzaba kubitsemo ibirori byo gusangirira. Ariko kuki mutanyumva? Gusangiriraho ibyabo. Yego. Uko kwezi kukaba ukwezi ko gufata ibintu bagaha abakene hanyuma bakajya baterura n'impano. Harya musaba impinduka ariko ntimumenye ibintu Imana igiye guhindukana nawe. Donko na wise ko Imana iguha umunsi ngaruka mwaka ubuzima bwawe igukorera ikintu gituma ugira umunsi ngaruka mwaka ku buryo uzajya ubitangaza bose bakaba bati tugiye mu isabukuru ya kandi aba Bayuda bo byari ku itariki 10 z'ukwezi kwa 12 ubwo abanzi babo bari bafite ububasha ku Bayuda hanyuma ngo bigira gute birahinduka aho abanzi bari kubakira aba bari ni bo bajya mu mwanya wabo. Imana iguhe kwigaranzura abanzi bawe aho ibyago byari bigiye kugushyira ari byo bijyayo mu izina rya Yesu aho umubisha yari agutaye aba ariho atakara mu izina rya nde rya Yesu Kristo. Imana ikumpera umunsi ngaruka mwaka. Ndavuze ngo Imana muri aya materaniro ni kumpera umunsi ngaruka mwaka kuko uyu ni uw'Abayuda. Uyu ni uw'Abayuda ariko uyu mugoroba ngiye kugusabira umugoroba Imana iguha umunsi wawe ko hari ibintu ugiye kwigaranzura. Tugiye kugusabira hano ariko turimo kuguha amakuru y'Abayuda ukuntu bigaranzuye abanzi babo ku itariki zinga 10 z'ukwa kangahe uko kwezi ngo bakwita nde Adari muhafata ngo munsi aho abanzi bari kubashyira ngo bigira gute uyu mugoro wabihinduke rero sasa gira gutya uvuge ngo bihinduke bihinduke mu izina rya nde tera haleluya ngo hanyuma bigeze ku munsi wa 14 ukeye bwaho ku munsi wa 14 13 byagize gute ngo bigeze ku munsi wa 14 ariwo turiho uyu nguyu ngo Imana iwucomekamo amavuta y'umunezero n'ibyishimo bitewe n'ibyo Imana yakoze kuri 10 n'eshatu. Aleluya yanyu
ibyimana igiye gukora muri iteraniro ku itariki 14 iguhe n'umunsi uzanezererwamo ibya 16 bya sohoye uri ku imana ikubanye kwari imana ivugira hano ariko igasubiriza hariya akenshi ntago imana igikunda gutangira hano ngo ihite inahasubiriza keretse nge wigeze guhura n'uwo mugisha rimwe Imana yambwiye uwo munsi ujye mu materaniro wiyirije ndatsa kwere ku kuboko kwawe ndi mu bambere baje Imana impera hano iranahansubiriza ibintu ndabitahana ntago mu rusengero kuno ahubwo irahatangira ikagusubiriza hariya ababishi badihira hano 14 ikabikwerekera inyabugogo ko yamuhonze ngo munsi ngo ukabwo umunezero ngo nibyishimo kuburyo iyo tariki uzajya uyiserebura ukajya uyiserebura ababisha rero yabadubuye kuri 16 ngo irabibirindura aho ibyago byari kujya ibadiha kuri 16 hanyuma ngo ku munsi ukeye ari wuyu turi karama ngo bawuhindura umunsi w'umunezero niki ngo nibyishimo bavuga bati iyi ni imana iyi ni imana tugutambira uri imana nkuru iyo uvuze urasohoza uyu uvuze urasohoza zaburi n'ibihimbano by'umwuka niho bitangira kuza kuko ubonye ko icyaguhigaga cyarangiye ni kuri 14 ni uyu mugoroba imana ikumpera umunsi ngaruka mwaka simvuze uw'abayuda mvuze uwawe mvuze umunsi wawe hari umuhungu wabigeze kuri mbavuga ngo nta muntu bitabera ngo nuko bitinda kuza ariko ubu imana yaguha umunsi mukuru we ukajya uduhamagara ni ukuri ikavuga uti jyewe leta tariki yageze mwese duhurire iwanjye duserebu kuko mubisha wanzengerezaga imana yaramungaranzuye none mfite ishimwe itariki sinyizi ariko uyu munsi twa turi kuri 14 z'uko abayuda baserebuye bike bukeye bwaho ngo bavuga bati imana irabikoze iri igaragaje aho abanzi bari bagiye kudukira nitwe tuhabashyize bukeye izo korasi zaje bukeye ngo hanyuma itorero ryose cyangwa igihugu cyose nk'uko karama yose paruwasi ihita itanga itangazo ati mwese dutanze itangazo ry'uko uku kwezi n'iyo tariki bizaba ingaruka mwaka ko tuzajya duhora duserebura buri kwezi buri mwaka tuzajya duhora duserebura iyo sinzi y'ibintu imana ikoze ikoreye bene data b'abayuda batanga itangazo ati kandi iryo tangazo riravuga ngo uwo mwaka ukigera cyangwa uwo munsi ukigera abantu bose bahurire hamwe basangire bagiye gute dutangije umushinga wo gusangira ikarama ntimwashakaga impinduka cyangwa murashaka kujya mutera haleluya amina gusa narabye amina isi wazirya guhera kuri ino tariki ya 14 z'ukwa 12 kwezi bitadari ubwo abayuda biganzuraga bagatangira guhimbaza no kurama dutanze itangazo ryo paruwasi yose ya karama n'inshuti za uku kwezi kwa 12 mu gushyiramo amavuta yo gusangira ibyanyu niba mushaka impinduka reka twe kuvuga ibintu ADEPR tugira amavuta yihariye ya rabi tukagira indimi tukagira umwuka tukagira indirimbo tukagira ibintu biryoha cyane ariko dutangajemo n'akandi karinye ko gusangira apani gaburo igaburo muzi ko ari ukumanyagura gatoya ahimbye indirimbo y'igaburo ivuga ngo ngujya kurya yiyinire yisuzume atagibwaho n'urubanza rw'uyu mwanya tugiyemo bitandukanye n'ameza y'iwawe cyangwa kwa muturanyi wa kandi ushaka guhaga araryiwe n'iwabo imigati irahaba kandi ushaka gushira inyota aranywiwe n'iwabo divayi zirahaba mfite indirimbo ku buryo
kumanyu rira ukavuti mizina Yesu amina marasa Yesu ariko ino sinzi ibintu imana igiye gukora ikarama korari be Betesida Betesida kwaya twabanye igihe kinini kuva kera imana irashaka ko musangira mugaserebura insinzi ibintu imana igiye gukora gutafuna tafuna kawunga tafuna imboga tafuna inyamasha mwumva ukuntu mwamagira neza ko ari umuntu wari gusasoza umwaka ataziriye reka zirire hano mwamba bariye rubyiruko mugakocora karama we ukwezi kwa cumi n'abiri kubitangazo ry'uko kuba ukwezi ngaruka mwaka kwishimira abanzi bari batugejeje tukaba tubiganzuye imana ikaba iduhaye umunsi ngaruka mwaka none uwo mwaka dutangajemo gusangirira hamwe tukayora mu mifuka tugahaba tene mbabarira ukora ikintu mukora amateka ikarama niba mushaka impinduka zitandukanye n'ibindi biriho babone mwamenye hasi abakene baze barye Yesu we bavuga bati mugihe tugiye ikarama gukora iki kurya tugiye ikarama kurya tugiye ikarama kunywa tugiye ikarama ya karama ku ndashaka ko muhindura mwisi izina ryanyu rikaze mugira ngo Imana izabibashirira mu ndimi ngo no mu mwuka ngo no mu njyana ni ugutamira mukamira abakene baje hano bose bakavuga ati mbega Imana mbega Imana mbega Imana mbega Imana mbamenyeshe ko hari za haleluya zitahindura abakene mufite hano n'indimi n'izi njyana tuba dufite zivura stress gusa murashaka impinduka bitari amagambo bitari akanwa bya nyabyo imana ibaha impinduka za nyazo z'ibikorwa ziri live atari akanwa atari ukuvuga ubakubita amandazi ubakubita ubunyobwa bumva ko umwami agira neza bavuga bati iyi sente ntituzayivaho je sinava kuri sente bitewe n'imirire na ihari naho babura ikintu barya bakaducika kandi mubakoresha nyine ngo ni abanyamuhamaga kandi barashonje mwe murarya murabyibushye bo barananutse mugiye gusoza umwaka mupanga imiceri ngo n'akawunga ngo n'indagara ngo n'ubunyobwa ngo n'ibintu ngo ngubunani ngo turashaka ihene ngo iryoze ngo yisekurume umwana yarumye yarumagatanye arangije ayirindwi agiye kuyasubiramo kubera inzara iyo mpinduka ntabwo yakunda iri bitangaje hakiri kare izo mpinduka ntabwo zakunda ngo babigize ukwezi ngaruka mwaka kugeza ubwo ngo basangire ibyabo yego hanyuma ucunge na ukuntu muri ino minsi urya wenyine urya wenyine witupfa ubundi impinduka zabaye zijyanye n'uko Imana yahinduye pozisiyo z'abayuda abanzi babo ikabigaranzura ndacyasaba Imana ngo yigaranzura abanzi ba wigaranzura abanzi bawe wigaranzura ababisha wigaranzura dayimoni wigaranzura imyuka mibi wigaranzura abarozi abagutongera n'abagutumaho n'abafite amazina yawe efiri y'ikuzimu nyakuyeyo amazina yawe nyakuyeyo izina ryose ridapresentwe mbere y'Uwiteka ndikuye ahantu hose baricometse mwanyikirije bite izina ryawe ryagombye kuba ryanditswe mu gitabo cya hehe cyo mu ijuru ahantu hose ryanditse ritari mu ijuru turikuyeyo mushyigikire turikuyeyo izina ry'umuntu wese uri muri iri teraniro imana itabona mu gitabo cyo mu ijuru turicomoyeyo mu izina ryande tugukuye mu gitabo cy'urupfu katika jina la Yesu tugukuyeyo tugukuye mu bazimu tugukuye mu barugi ngukuye mu bapfumu ngukuye mu bakonikoni ngukuye mu barungi
kati ka jina la Yesu tugukuyeyo tugukuye mu myuka mibi tugucomoye muri karani ko nayo ntabwo ikomereye neza mwumva ngo ababisha ba ukagira ngo ni abantu bakuru ukagira ngo ni intambara yabaye nta ntambara yabaye karande y'iwanyu nawe ikomereye nabi tugucomoye biri mu babisha bawe tugucomoye mu myuka mibi ikuraza ijoro naho tugukuye mu izina ryanjye bigomba kuhinduka ariko hari aho uvuye yego turabigufashamo uve mu myuka mibi utwo tuntu ugenda witwaje tw'uburozi no kutongera no gushaka ishaba are chomoka chomoka mushaka impinduka n'abantu barara mu barangiha baza kuroga iteraniro ngo no gupima imyuka ngo yabo kwikora hano ntabwo bizakunda barakubeshye hano nibizakunda intebe zose ndazicomeka abamarayika niwinjira uzasanga marayika ahagaze kuri buri ntebe marayika ahagaze kuri buri ntebe nta mwuka wawe uzakora nushaka guhinduka kirikare mu mpinduka ziri hano n'abarungi birirwa hano n'abazenguruka iki kibuga n'abaza gutongera no kumagira are sobiri yo baturutse kana amavuta akora yo witeka imirimo y'umwuka wera imirimo y'amavuta imirimo y'ububasha bw'uwiteka mano zikangera zikabyuka wasaba imana ikaguha yabitaguha bigategereza natwe hari ibyo tutarabona bigira gute ugiye kuvuge ngo bihinduke vuga ngo iwanje bihinduke kuri uyu wa 14 z'ukwa 12 nabiri ikarama mu ijoro ry'ikarama sakuza cyane uvuge ngo bihinduke bihindukire kuri nde akugite dore umuntu wese ejo twize ijambo rwa ngo ninjye jyewe ubwanjye nzaza mu nzu y'imana nje guhimbaza uwiteka kubera imbabazi za comeka amavuta hano iwawe va ku giti dore umuntu impinduka ntabwo ari hano ntabwo ari ni hehe ni kuri wowe ibintu mwizanishije mu bisunikira abandi muri mu biki impinduka ni zane rike umushumba ki impinduka z'amavuta ku buryo ibitangaza bikoreka hanyuma isi yose ikamenya umushumba shuti amavuta yarazamutse cumi n'enye munsi mukuru umunsi wa 14 ariko ino tariki ndayo batuye betesida abamambure fondateri b'uyu mudugudu betesida aleluya ndabemera n'ukuri kw'imana twararuhanye nta mpamvu ndabasabira umigisha wenda muzaburi yo muyikwiza karama tutangaje impinduka mu rusengero rw'i Karama muri paruwase ya Karama dutangaje impinduka ibintu bigira gute sa n'ugira gute bigira gute bihinduke mwiganzura ababisha banyu mwiganzura imyuka mibi mwiganzura satani mwiganzura abadayimoni tera haleluya ndasaka uku kwezi ibintu byo gusaba noheri mu bireke mwebwe mbikuyeho nta mpinduka yo gusaba noheri n'ubuna muterura ikintu kimeze nk'akadomo ugiye gutanga fata nyine fata umuntu nzumva yasabye noheri n'ubuna yateranyira iteraniro ry'impinduka imana yavuze ko bazakuzanira kado ko yavuze betesi
Imana yavuze muri riteraniro ko bazakuzanira kado. Kuko abantu bamenyere abahanuzi bababwira ngo raba ravuze ngo kuzaniye kado ngo baguhaye ngo kuri telefone ibyo bintu hano ndabihagaritse. Nzanye kontrari y'ibyo watekerezaga. Ngiye gusaba Imana izana impinduka. Bihinduke. Itariki 14 y'umunezero n'ibyishimo bivuye mu nsinzi ya 16. Zamura icyubahiro gure. Dutanze itangazo kuri iyi paruwase ya Karama ko abashonji bose bari hano cyangwa bari hirya no hino mubagaburira abarimwe. Abarimwe. Itangazo ryo ngo abarimwe bwe mugira gute mubagaburira mutere haleluya. Ifemba mwari mufite n'ibintu byo kugenda musaba musabiriza mukurura ingoto musaba ubonani na Noheli mwebwe ntabwo Imana ibibemereye. Imana igushyirire mu biganza byawe. Terura impano mada terura ishakoshi cyangwa terura ikintu. Ndashaka ko Imana ishyiramo ibintu nishyiremo ibintu ari kumenye ngo mu mpinduka zibaye Karama. Claude, terura uruntu Imana ngiye kugusabira ibintu Imana iguha mu mpinduka zigiye kuba Karama z'ijoro ry'iki. Nuko mwebwe mugiye kujyana impano mukazishyira abaki abakene kuko akanwa gahindura ntako mwabona. Imana igiye guhinduza abantu impano mugiye kubaha. Aleluya we! Tuzamuye ibiganza imbere w'Uwiteka. Terura ikintu, terura. Ntabwo watanga icyo utafite. Birimo ngo ubugombozi utigomboye ngo ubugombozi bwe ntacyo bumaze. Uyu mudamu bite? Bite? Kura amaboko mu ntuze. Ararwaye? Arwayemo? Mureba akantu muha. Babareye ku buranga. Fata iki? Fata igitabo hitunange. Imana irashaka kubaha ibintu kugira ngo namwe mubone uko mutanga iki. Imana mu bintu bita impinduka Imana ishaka guhindura sisiteme z'amavuta mukoresha, umwuka wera ubabamo, agakiza mwakiriye nibashyiriremo n'impano muzatanga. Yego muranyumvishe. Mu mpinduka z'itariki 14 kugira ngo ku kwezi kwa 2021 mutangire kora impinduka i Karama, nuko Imana ibaha ibintu muzatanga. Mubanze mwakira ibintu. Akira umugisha, akira amazu, akira amafaranga, akira, mwakire amafu, mwakire ibintu muzatanga, ibyo muzatanga. Nimubanze namwe mwakire ku Uwiteka Imana irabitanga kugira ngo uyu mwaka uzajye userebura Uwiteka yarampaye nanjye reka njye gutanga. Zamura cyane ibintu Imana iguhaye. Niba hari umuntu ufite haleluya nayitere. Nimubona ibintu bidahindutse muzamenye ko Imana itantumye i Karama. Igaranzura abanzi bawe. Imana iguha umunsi wawe w'isabukuru. Uzaserebura bene wanyu bakamenya ko Imana ibana nawe. Umuryango washatsemo n'uwo wavutsemo ukamenya ko ufite Imana ikora imirimo ikagira gute ikayigaragaza. Abantu bakamenya ko i Karama ari abantu bafite Imana atari iy'akanwa ahubwo ari iy'ibikorwa. Mbamenyesha ko Imana yacu ngo atari iy'amagambo, ari iy'iki? Ari iy'imirimo. I Karama turashaka kubabona mu mirimo mu izina rya nde. Ya alala bini pia.
tugiye kuri soza ndirimba twigiye we ariko ma 14 mushumba 14 rike z'ukwa 12 Claude rugamba gishuti yanjye twaruhanye 14 z'ukwa 12 kwa pasteur mugabo mustunga ibiganza umuntu unga ibiganza kuri notarike umuntu unga ibiganza ibintu bihinduke umuntu ubikuye ku mutima ntunga ibiganza umuntu utamfite imigambi myiza byihorere abyihorere bigire gute mubikuye ku mutima bigire gute kuri zaburisha bigende gute mubatunga ibiganza wa muhungu uyiyoboye bita Presile yarashatse n'uyu muhungu umwaka uta azabe yashatse nimva mva mubutunga ibiganza mubutunga bigire gute kuri zaburisha bigire gute mutere haleluya abantu bose bakora ibyiza bafite ijyaka ry'umurimo w'Imana no kujya mu izina ry'Imana rishyirwa hejuru bihinduke abanzi babo babura isoko abanzi babo babura iki babura isoko nta mikino mfite ubundi najyaga ntangaza amatariki mpimiranya kuko yabaga yararangiye cyangwa agenda kuza ariko uyu munsi byahwaniyemo 14 z'ukwazi kwa 12 bukeye abayuda bigaranzuye ababisha babo duhuriye ikarama mwaguruke mutere haleluya Zaboneka ibiyitirirwa byo nibizabura nimuyihate oh ibiyitirirwa ntago bizamura nimuyiharire Ah!
Reka nsoreze kuri Matayo ibice bine n'umurongo wa 11. Ariko Eli hari umunsi uryoha bitari byo kwishushanya, uno munsi uraryoshye. Uyu munsi leta ari 14 z'ukwa 12 mu ijoro ryo gutabaza ikarama data watwe twa uyu munsi uraryoshye, urakoze cyane. Oya muyimere cyo muyimpoperere muyishimire yishimire shimire ubutatu vuga tu uwiteka iri joro riri mu majoro aryoshye aturyoheye, nanjye ndimo we. Kane kangahe Matayo 4:11 mujye mufata umuntu ufite satani kimwirukankana mu rugo mukuyeyo urimo nagaruke niba umuze gutega ngo ino ngo ibiceruze gutegeka. Kane 14 kangahe Rugamba wahageze? Soma ijwi rirerire. Ndarisubiramo kugira ngo n'umuntu udafite Bibiliya ndebe ku munwa. Ni ijambo rya finale. Ibintu byawe kugira ngo bicemo neza hari ibintu bigiye kubanza kuba. Usibye kubabwira ibintu ukavuga uti ibi bintu nubwo bivuga mbimaranye umwaka mfite abahanuzi nk'iry'itanu nta kintu cyabaye. Reka tuguhe itangazo rya nyuma. Ni 14 murongo wa 10 riravuga ngo uhereye Rugamba jye ngo iki? Umwanzi umuki ahera kwagira gute? Mbonye umuntu utazamuye ikiganza uraza kuri soma neza ndaryizeye iri jambo riragukorera ibitangaza. Umwanzi ahera ko agira gute? Aramureka. Hanyuma Imana yohereza itsinda ry'abaki ry'abamarayika bakazajya bagira gute? Imana ikoherereza abaterankunga batari bene wanyu. Imana yohereza abaterankunga mudafite icyo mupfana. Imana itanze abaterankunga batari abantu. Tera haleluya. Yitera uhagaze mwa yitera uhagaze witonze. Aya makuru y'Abayuda bigaranzura ababisha babo hari tariki 10 z'ukwezi kwa bakunda kwita muri iyi minsi hari ryari muri uku kwezi muri 2021 hari ryari mu Rwanda buhari ryari? Kwa mbere se hari ryari Abayuda bigaranzura bisha babo hari ryari? Vuga ngo hari ejo. Gira gutya ngo hareje ku munsi wa 14 z'ukwezi kwa 12 ku ngoma y'Abayuda. Uyu munsi hari muri iki gihe hari ryari
cumi na kane habaye iki? Kuri cumi na kane habaye iki? Muri hano kuri cumi na kane habaye iki? Kuri ino tariki ya cumi na kane urusengero rw'i Karama dutangaje umunezero n'ibyishimo mu rugo iwawe mu izina ryande. Kandi uyu munezero ntiuzigira ugira icyukura. Uretse nkavuge mudacura kananga amatangazo Imana yirwanye. Cumi na kane turi hano dutangaje umunsi w'umunezero n'ibyishimo mu buzima bwawe kandi butari ubw'umunsi umwe bw'iminsi ingahe yose. Rohamo yose gira gutya mumenemo kaburimbo, mena kaburimbo y'ibyishimo n'umunezero n'ibyishimo mu buzima bwawe. Tera haleluya. Ibijyanye n'ikizana umunezero n'ibyishimo ntago ari njye ugitanga, Imana irakizana. Njye ntangaje umunezero n'iki? Mbamenyeshe ko ari umuntu unezezwa n'akawunga gusa, kaba kari mu nzu akajya abyina n'igisirimba akajya yuzura umwuka wera ati naho n'iki? Imana ikohereza ariko umunezero wawe ntuzakame. Ntago munyumvishe yota. Ikintu cyatuma unezerwa ukagira ibyishimo wumva ukibonye ukumva bye, turacyohereje mu izina rya nde cyane domini mini pia. Ibintu byatuma zaburi n'ibihimbano by'umwuka bigaruka muri iyi korali, mukazana indirimbo se mukakora album mukajya kuri YouTube abantu bose bakababona. Nta muntu utaririmba ntibazababeshya. Bibiramo ngo unezerewe nagire gute naririmba. Imana ibacomeka ikintu kibazanira ibyishimo n'umunezero icyo ari cyo cyose ikizane mu izina rya nde ryayo. Indirimbo zizizana, ibihimbano bizizana, rabi zizizana, mwuka wera zinjira, ingingo zanyu zizazamo amavuta. Ariko hari ikintu Imana igomba kwinjizamo. Nayitangaje Imana yirwarize ku kintu kikunezeza. Hari umuntu unezezwa n'inote y'umutuku imwe yonyine gusa iyo iri ku ikofi. Yesu we, Mana we, Ata we, mbega Imana we, naho ubwo ni umutuku umwe wonyine umwe. Imana iwukurekurire. Ariko namwe ngiye kujya mbasonekera shaka. Hanyuma uyu ni umwami ubwe Satani yarwanije kuva avutse amugeza mu myaka, aha ngaha ageze ku myaka 30 akimurwanya ku buryo yamukubise amugeza no arangije amasengesho y'iminsi 40 mutagira ngo ni mwebwe arwanya mwenyine. Yamuhereye akivuka ari agahinja ku buryo bamubwiye ati manuka ujye iwanyu ariho ujya kuvukira iwanyu mu rutoki. Ubu reba umuntu wagukura hano akakujyana iwanyu muri Nyaruteja akavuga ati subirayo, kandi wari umaze gufatisha ina we wanezerwa we wabunezerwa. Kugera ku munsi yarangije amasengesho Satani akimurwanya agize imyaka 30, hanyuma ngo bigera kuri uyu munsi dusomye muri Bibiliya ngo uhereye uwo munsi cyangwa uhereye icyo gihe umwanzi agira gute aramureka. Hanyuma ndashaka gutanga itangazo kuri wowe uhereye none. Cumi umwanzi akureke mu izina rya Yesu. Simvuze kukurekura kuko iyo akurekuye hari igihe agaruka akagumya akipanga hariya gutegereje. Dutanga itangazo agire gute? Hanyuma soze ubwo yagiye buriya irarangiye uratashye aringize ngo uratashye. Ariko buriya barambwira ati gira vuba umva, ndashaka ko ibintu byawe bicamo ari uko umwanzi agire gute. Yari umuntu w'umuki uyoboye ijuru n'isi
kugira ngo ibintu bye bicemo neza n'amavuta akore ibitangaza bikoreke nuko umwanzi yagize gute yamuriye hanyuma impinduka zawe zigiye kuzanwa nuko umwanzi akuretse niryo tangazo numvishe umwanzi guhera none ha dutanze tangazo wari wagiye iryo jambo ntarivuze kandi ku buhanuzi bwa rukombabuza ijambo rivuga ngo ahera ko bigira umunsi ni umunsi bigira umunsi ku buryo atongera kugaruka cyokora ngo yamuteze ikindi gihe ariko nta muntu nteze ikindi gihe muzirwari zihanije sinzaba mpari hagati yaho yamuretse n'ikindi gihe yakozemo ibintu mwese abantu bose muvugishwa ku buryo yageraga ku mugati akavuga ati mumanyure murye umugati umwe ifi imwe hafi zikajya zinyanyagira naho birimo biraturuka ko umwanzi yagize gute yamuretse akimufite ntabwo byakundaga ahubwo bashwaniye mu kirere avuga ati yewe handitswe ngo atari ati nanjye handitse ngo ariko ngo amaze kumurekura yaravugaga ati imigati bakajya bavuga ati mbega umwami we bakajya babyigana ndagira ngo umwanzi uhereye aka kanya bivuze uriya mudamu arangaye nubwo ureba inyuma uhereye ako kanya umwanzi agira gute aramureka sifa kwa mungu ntangaje umugaragaro k'umwanzi akureka abazimu bakaguhunga ibyaha bikaguhunga imyuka mibi ikaguhunga abarozi baguhunge abakonikoni bagutinye nyabingi zigutinye karande zikuveho uhereye ryari ku itariki zingahe n'itariki uzayimenya ubuti natanga itangazo ry'uko umwanzi yandetse ibintu byanjye bitangira gucamo nabareka ibintu byanyu bizatangira kugira gute gucamo naho ntawaguhanurira ibintu ngo abiguhe keretse umwanzi nakureka nagumya kugukubita bazaguhanurira byanjye bakubyinirire byanjye bashyireho korariba byanjye bashyireho igiterane byanjye umva bagusure mu rugo byanjye ariko imana iguha umwaka umunsi ingaruka umwaka w'impinduka ku banzi bawe uhereye none umwanzi agire gute akureke akuveho hanyuma akandi kanyuma nsoza mwakiriye inkunga izanwe n'abake n'abantu nta muntu urimo yota no urwego ugezeho hari itsinda rigiye kugutabara wowe utashobora rwose areruya itabasha impano zitashobora korari itabasha niyo mwagira gute niyo mwarangiza yitatu yine yitanu niyo mwajya muvuga mu ndimi ngo mukagaruka ngo mu bihe mwahozemo dore ko ari byo muba musaba nagira ngo mbamenyeshe ko uyu mugoroba w'impinduka dutangajemo itsinda ngo bakajya bagira gute rugamba ngo bagiraga gute abo bamarayika ngo bajyaga bagira gute iri tsinda ni iry'abamarayika ngo bagiye kujya bagukorera mwabyakiriye akira iri tsinda rijya mu kazi kawe rikajya mu bana bawe rikajya muri bene wanyu rikajya muri famiye rikajya mu nshuti rikajya mu kazi rikajya ahantu ohereza y'itsinda ry'abaki ry'abamarayika bazajya bagira gute bagira gute vuga ngo bankorera ariko ko mutabivuga ko ari imana ibafite ikabatanga mukaba mwagize umugisha wo kugira impinduka mwakwakiriye bakajya babakorera turabohereje nibagukorere nibagufashe nibagushyigikire nibagutabare soza umwaka neza tangira uwundi tera haleluya muhagurutse umwanzi agira gute ahera kuko ngo ahera dore ni ukuvuga ngo ni ugushyiraho korotire ahari hari hararangiye icyiciro cyari kiriho muhe intashyo aho muvuye haha intashyo n'imana ntivuga inyuma imana ntabwo ijya ivuga inyuma koro ntijya ivuga inyuma ivuga hehe iravuga ngo ibya kera ntimubyibuke ngiye gukora ikintu
hehe hehe erekeza imbere inyuma tuvuyeyo inyuma tuvuyeyo niba utarariye niba utaranyoye niba utarababaye niba utarababariwe niba utaragukunze niba batarakwemeye ibyo birari ibyo biramaze bigira gute vuga ngo birahindutse rero sasa uhereye ryari umwanza kureke mu izina ryande uhereye ryari nakure kure icyo cyaha nikikure kure abo basimu nibakure kure abo bagome nibakure kure abo bagambanye nibasubire inyuma izo nkozi z'ibibi ndazamaganye tera haleluya dufashe urugendo ruvuga ngo mu ijambo mbamenyesha ko imana ahantu igenda ni imbere n'abantu bose uzumva bavuga ngo tukuri inyuma hari umuntu wakubwira ngo akuri imbere oya hari umuntu urababwira ngo abari imbere no mu bukwe bose baba bari inyuma gikore tuzaba tukuri hehe kuko ni umwaka uba wararangiye ubwo se umuntu akujya inyuma ahantu harangiye mu biki wumva ubugome umuntu akujya inyuma aho imana yarangije ngo aze kuhakurira siyo mpamvu se imana irimo kuzana impinduka kugira ngo ibahe ibintu byanyu hatazajya umuntu uzongera gusaba ahubwo amakuru umwanzi amaze kumureka ngo yohereje itsinda ry'abake bakajya bagira gute inyuma se bagira gute muri nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize nzamenagura inzugi z'iki n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kangahe abamarayika imana ibohereje imbere aho mugiye kujya tera haleluya muri ibi byumweru bibiri byo gusoza umwaka akiramo itsinda ry'abamarayika bagiye kugukorera kugukorera akira se nyine akira vuga ngo ndabakiriye bagiye kugukorera bagiye kuguha ibyo kurya ibyo kunywa ibyo kuzatanga amakado mugiye kuyatanga ko ibyo muzayatangisha imana irabirekuye tera haleluya ariko hanyuma iri tsinda ry'abamarayika bagiye kugukorera mu kwa mbere ko mutavuga ngo nuhereye ryari umwanzi amaze kugira gute mumuhe intashya ariko mujye mumuhe intashya mumenye ko imana ivuga ibintu ikanabiherekeza abazimu bahunge intege nke zihunge usubire mu buzima wari urimo imana itangira ikorane nawe nk'uko yakoranaga nawe mwibuke ibihe bya kera nk'uko mwabanaga n'uwiteka mwibuke gusangira ibyanyu muserebure isabukuru y'ibintu imana ibakoreye mutere haleluya ariko data wa twese uri mu ijuru bagukorera mu kwezi kwa kangahe ntabwo mbumva ariko uzahijyana uko numva utahava uku kwezi yiba mwarimu uzi ukuntu barimo kuguhanuramo ngo ibyago ngo n'ibindi bintu usibye ko tugiye kukuderivura tukwezi imana yemera ko yigarura ikareka ibyago yari gukora bitewe n'iri joro ibintu nibihinduka muzajya mubona mubona abahanuzi bahanuye ibintu tubikuzaho mu ijoro ry'iki ry'impinu babitegereze babibura niba batadushakaho ubucuti ahanura ngo rabi ngo aravuze ngo umwaka ugiye kuza ngo nzabadiha byatane avuga ati ntago yatudiha twe turararana n'uwiteka turamutereta kabisa uyu munsi ni 11 umwanzi agira gute rekura senyine rekura bagore n'abagabo rekura basore n'abakobwa rekura ingo rekura abaririmbyi rekura abanyamasengesho rekura abacuranzi derera pola muri hanora oya muri tayari guhikaza abamarayika baje iwanyu baje ikarama
mushumba bamarayika baje karama kugufasha kuyobora itorero ukayobora abantu b'Imana ukabazamura mu bavuta ukagitararuya bakikiriza na mine byiri aya ya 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 ngo yohereza itsinda ry'abake basaje bagira gute mu kwambere bagira gute kutavuga ariko se mama nibyo umugabo yananiwe baje kubikora mu kwezi kwa kanga bagira gute reka tubanze dusoze uyu mwaka imana itanga ibimenyetso muri ibi byumweru bibiri kuko iri tangazo ibimenyetso urabibona mu byumweru ibi muri bibiri kugira ngo muserebure noheri n'ubunani muvuga muti uwiteka niwe mana uwiteka niwe mana kuko n'umwaka w'ibyishimo n'iki n'umunezero mu kwa kabiri bagira gute mu kwa gatatu bagira gute nabinjijemo mu kwa kane bagira gute mu kwa gatanu bagira gute mu kwa gatandatu bagira gute mu kwa karindwi bagira gute tera haleluya Isamuri cyubahiro isamuri cyubahiro isamuri cyubahiro bagukorera ibintu bigenda neza celebrate insinzi yawe turayishaka turashaka insinzi yawe ndashaka insinzi yawe ntacyo bitwaye ndashaka insinzi yawe muze turashaka insinzi yawe uzita izina nushaka uzakoresha konseri mu rusengero ya untumire umpamagara uti twigiye nge Imana yashubije ngwino dukore konseri nzaza insinzi yawe nushaka uzayitegurire hano sinzi ikintu Imana ibiri bukore ariko tuzazamo n'umushumba azaba duserebure iby'Imana yageze gute yavuze tugeze mu kwezi kwa kangahe muri wanura nuriya mukobwa w'inyuma arahari nawe mu kwezi kwa kangahe kuwuhe mwaka 2024 na kangahe ubwo twawugiyeho kandi twawejeje ukwa mbere kwa kane kwa gatatu kwa kane kwa gatanu gatandatu kwa karindwi imana yoherejemo itsinda ry'abaki ry'abamarayika bazajya bagira gute bagukore tugiye mu kwezi kwa munani mu izina rya nde bagire bate bwinshi washyizemo ibintu byo waretse ibintu byo gusunikira muntu ugafata ibintu byawe ko twagiye mu kwa cyenda ariko muri mu mavuta yo kwizera cyangwa ntabwo dukina komedi ibi bintu birafata ibi bintu birakora barekuye satani yarekuye umwami abamarayika baramukorera akazi karagenda nawe bagukorera akazi kagira gute kagenda ukwezi kwa cumi na kumwe ukwezi kwa cumi n'abiri tera haleluya muzamura ibendera insinzi yo gutabarwa mbaraga zitabara mbaraga zirengera mbaraga zirenganura mbaraga zigira neza imbaraga z'umwuka wera ubuzima bw'amavuta ubuzima bw'imikorere y'abakristo n'ubwo ngubwo bakire neza ijambo ry'imana Betesida muzani imbere tujye kurimba twigiye ku birenge mwese muri imbere dutanga ituro rya nimugoroba mushu rirahaba ryitwa ngo nuko turi amahoro niko baryita iri turo
niko baryita ubuko bimeze mushumba uretse gucuranga tugiye gushima imana dukora cyangwa icyo bita gutanga ituro rya nimugoroba bibiliya yita ngo nuko turi iki ngo nuko turi iki murumva hari amahoro imana ibahaye yimpera icyubahiro yimpera icyubahiro nituro ry'uko turi amahoro rikunda guturwa nimugoroba ariko ukaritura wumva ko ku imana ayo mahoro iyaguhaye urumva iyaguhaye murumva iyabahaye iryo turo muriture mwumva ko muri iki muri amahoro muri fiyeri mu buntu bw'imana mwumva muneshejwe n'ibintu imana ikoze nibyo igiye ku igiye kugenda ibakorera imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo Come on.
Musuma Parasense, Tuba Hiro, Tuiteka, Kiramanuka, Evitambo, Piratamka, Amaturo, Araturba, Ekatuita, Pireni Muji, Ekatuita, Pireni Muji, Evitinjo, Evitinjo, Samu, Ayala, Evitinjo, Evitinjo, Kumir, Samurai!